kereka kagabo kandi uyu nguye isuye duherutse guhura nubundi yasinze yicaye mu miringo atasanane we subundo baracyari muzima chabanza zamwishe mu gitondo abayanywe muri ture nimugorobo umumanura jipo ibyuma turubo mu musteri nukuru no muntu arakabije we ariko ubundo wakajyana ubundo Je mureba ibi bareyo niba nasinze namaze yenda sha Naje muri kumona kwihukira sha Ari ho hose umaje aja kugira ko Ndera sha utazabiba Anda Uramuja muramuzi imana aryamye imbere yiwe Nje ndi kukubaza uri amuntu namuzi ko nabonye ndamuzi ariko hano niwe we ari kunywa kantu ke nubwo aryamye ku muhanda ntago wamenye ibyo none se nta kintu ubu twamufasha mana twamufasha tumutera ure tumujyane mu rugo se mana ino basi tugira iki oya nago nabyo ntago nabikora ubu wowe ase waje ugira umuntu narindi nani mvugana na oya ntago nubundi mana umuntu rebu yaryamye mu muhanda umutipa yifite agacuma ke yifite agacuma kari kwinywera hano niwe ngabireke mana ariko mujye mugira umutima oya ariko nta kibazo mana ntakibazo afite ndamureba birambabaje ariko ndamureba nawe ukanitabe ba njewe rwose nyihanganira uyu mutipe namurangiye akazi rwose nyihanganira kabisa na ibi bintu byose ndivuze kubikora wanyanganiye gato nko kubaza eh na kerera eh ushaka aha nabura na kerera eh yego ari ngwaretengiriye Ega kana ndagusanga muri toyi I'm going to go to the house. Ninuri mano na? Siku mungagachi yomu na emu kuyere. Kambendetsi. Awakobwa wa itina gwana chiru wa wa kambendetsi. I'm going to go to the house. Ah?
Tamono meze nk'ikigoryo mwana n'usundi kucyabasaza nk'amwe mutiyubaha. Eh? Kucyabasaza nk'amwe mutiyubaha ari bakiruhara ruri gusa. Ahubwo bayanjye ahubwo umugumoye busa. Ukuntu tena ukuntu se nago akomeje kumeza gutya. Pega umutwe ukubwa biki gihe. Yewe data we. Uretse mwemwe. Garuka hano.